katika wokovu niye na wakabali murije niweje shatu baho panje Shuti bavandimwe dusangiye kwizera kandi dusangiye amahirwe Imana yaduhereye muri Kristo Yesu banze kwasuza mu izina rya Yesu. Mbere yuko twagira icyo tuganira cyerekeranye n'umushinga w'Imana wo kudukiza, reka twicishe bugufi dusenga Imana. Data ugira neza, uri Imana y'urukundo n'imbabazi kandi ifite kugira neza kwinshi. Tugushimiye ko waduhaye Yesu kugira ngo urokore ubugingo bwacu, ubishimirwe kandi ubuhererwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Dufite uburyo bwinshi Imana yarateganyije uhereye mu isezerano rya kera bwo gukiza umunyabyaha. Uburyo bumwe Imana yari yarateganyije bwari agakiza k'umunyabyaha kerekaniwe mu buturo bwera. Ariko kandi hari ubundi buryo bw'ubuntu Imana yari yarateganyijemo imbabazi z'umunyabyaha bwigaragarizaga mu midugudu y'ubuhungiro. Dushobora rero kureba umushinga w'Imana wo gukiza umunyabyaha wigaragarizaga muri ubwo buryo bubiri, kugira ngo umunyabyaha atarimbuka ahubwo aroko ku rupfu azahabwa ubugingo buhoraho. Reka dusome Yosuwa igice cya 20. Turebe iby'imidugudu y'ubuhungiro, twige iby'imidugudu y'ubuhungiro n'inama y'Imana yo gukiriza umunyabyaha mu midugudu y'ubuhungiro. Yosuwa igice cya 20 umurongo wa 1. Uwiteka abwira Yosuwa ati: bwira Abisiraheli uti, mwitoranyirize imidugudu y'ubuhungiro iyo nabategekesheje ururimi rwa Mose, kugira ngo gatozi wishe umuntu wese atabyitumye cyangwa atabizi ayihungiremo, kandi izajya ibabera ubuhungiro bwo guhunga umuhozi. Ubu ni uburyo bwa mbere cyangwa indi nzira Imana yari yarateganyijemo gukiza umuntu w'umunyabyaha. Hano batubwiye ko imidugudu y'ubuhungiro yajyagamo umuntu gatozi wishe umuntu ariko atabyitumye. Ibyo se byari bisobanuye iki? Reka turebe uburyo Imana yari yarateganyije uyu muntu agakiza binyuze mu midugudu y'ubuhungiro. Reka tubanze turebe irindi somo ryatwunganira mu gitabo cyo kubara igice cya 35 umurongo wa 22. Turebe uyu muntu wemererwaga kujya mu midugudu y'ubuhungiro yari inde. Kubara 35 umurongo wa 22 haramutubwira: ariko niba yaramusungitse atamwanze akamugwa mu maboko, cyangwa niba yaragize icyo amuteye atamuciriye igico, cyangwa niba yaramutembagarijeho ibuye ryabasha kwica umuntu agapfa atamubonye adasanzwe ari umwanzi we atashakaga kugira icyo amutwara, iteraniro rica urubanza rw'uwamwishe n'uhorera amaraso y'uwapfuye ruhage n'ayo mategeko, rikize gatozi uhorera amaraso y'uwapfuye rimusubize mu mudugudu w'ubuhungiro bwe yari yahungiyemo, awugumemo ageze aho umutambyi mukuru wasizwe amavuta yera azapfira. Uyu muntu wabaga wakoze iki cyaha atabigambiriye niwe wari wemerewe guhungira mu mudugudu w'ubuhungiro. Reka dusubire muri Yosuwa igice cya 20 dukomeze turebe iby'imidugudu y'ubuhungiro. Turasoma umurongo waho wa 4. Gatozi uhungiye muri umwe muri iyo midugudu
azahagarare ku irembo ry'uwo mudugudu yisobanurira abatware bawo, nabo bazahera ko bamwinjize mu mudugudu bamuhe ahwaba. Kandi umuhozi namukurikirayo ntibazamuhe gatozi ngo amuhore, kuko yishe mugenzi we atabyitumye adasanzwe ari umwanzi we. Nuko azagume muri uwo mudugudu kugeza ubwo azahagarara imbere y'iteraniro gucirwa urubanza nabo, ukageza n'igihe umutambyi mukuru yasanze mu butambyi azapfira. Maze gatozi azahera ko agaruka iwabo mu rugo rwe mu mudugudu yahunzemo. Ngiri itegeko cyangwa inzira imwe Imana yari yateganyirije umunyabyaha gukiriramo mu mudugudu w'ubuhungiro. Imbabazi z'Imana zakomezaga kwigaragariza ku munyabyaha imwihanganiye idashaka ko hagira n'umurimbuka, nk'uko na bugingo n'ubu ariyo kamere yayo. Dushobora kwitegereza mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi page 262 kugira ngo turusheho kumva mu bwaguke uyu mushinga w'Imana wo gukiza umunyabyaha mu mudugudu w'ubuhungiro. Ijambo ry'Imana riratubwira kuri page 262 y'iki gitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi, turahera ku gika cyaho cya gatatu. Haranditswe ngo icyo gikorwa cy'imbabazi cyari ngombwa gushyirwaho bitewe n'umuco wa kera wo kwihorera wari warashoye imizi. Impamvu Imana yashyizeho imidugudu y'ubuhungiro byari bitewe n'igikorwa cyo kwihorera, umuco wo kwihorera wari warashoye imizi. Uko abagushoboye guca urwaho umwishi cyangwa gatozi, igihano cy'umwishi kigenerwa umuvandimwe we wa hafi cyangwa si wa hafi y'uwishi. Mu gihe icyaha cyabaga kiboneka ku mugaragaro, ntabwo byabaga bikiri ngombwa gutegereza urubanza rw'abacamanza. Umuhozi yagombaga gukurikirana umwishi akamwicira hamusanze hose. Uwiteka ntabwo yakuyeho uwo muco, ahubwo yahisemo guteganya kwizera umutekano usesuye abicaga umuntu batabyitumye. Igika cya kane, imidugudu y'ubuhungiro yabaga ari urugendo rw'igice cy'umunsi mu ruhande rwose rw'igihugu. Inzira zijyayo zahoraga ziharushye. Habaga hashinzwe icyapa cyanditsweho ijambo ngo ubuhungiro. Imana yari yarateganyije ibintu byose bya amahirwe umunyabyaha, kandi bigaragara hano baratubwiye ngo inzira zijya mu mudugudu w'ubuhungiro zahoraga ziharuye, nk'uko n'uyu munsi inzira yo gukira k'umunyabyaha ihora iharuye. Icyapa cyanditsweho ijambo ubuhungiro. Inzira zijyayo zahoraga ziharuye. Habaga hashinzwe icyapa cyanditsweho ijambo ngo ubuhungiro mu nyandiko nini kandi zigaragara cyane, kugira ngo gatozi uhunga atazakererwaho n'akanya na gato. Umuntu uwo ari we wese, umuheburayo, umunyamahanga cyangwa umwimukira, bahabwaga ubuhungiro bose. Rw'impunzi, urubanza rw'impunzi rwagombaga kwitabwaho n'ubutegetsi bubishinzwe. Keretse gusa abonetsweho n'ubwicanyi bumugwiririye niho yagombaga kurindwa muri uwo mudugudu w'ubuhungiro. Umunyacyaha we yahitaga ahabwa umuhozi we. Kugeza igihe umutambyi mukuru azapfira, niho abantu bose babaga barasabye ubuhungiro muri iyo midugudu y'ubuhungiro bahabwaga umudendezo wo gusubira muri gakondo zabo. Page 263, turakomeza ku gika cyaho cya kabiri. Imidugudu y'ubuhungiro yari ikimenyetso cy'ubuhungiro bwateganyijwe muri Kristo. Imidugudu y'ubuhungiro yari imwe mu bintu bicurera Mesiya. Hano baratubwiye ngo imidugudu y'ubuhungiro ari ikimenyetso cy'ubuhungiro bwateganyijwe muri Yesu. Uwo mukiza kubw'amaraso ye bwite yahaye abagomera amategeko y'Imana uburuhukiro nyakuri. Ubwo bagombaga guhungira mu rupfu rwa kabiri, nta bubasha na bumwe bushobora kuvuvunura mu maboko ye arusaba kubabarirwa. Uwo wahungiye mudugudu w'ubuhungiro ntiyagombaga gutindiganya. Nta gihe cyo gusezera ku bakunzi be. Umunaniro wabaga wibagiranye. Ingorane zindi atakizitayeho. Impunzi ntabwo yoroshyaga intambwe keretse imaze kwinjira muri uwo mudugudu. Kuzarira no guhinyura byashoboraga kwambura ya mpunzi ya mahirwe rukumbi yabaga agize yo gukiza ubugingo bwe. Niko rero gukererwa no kubasimba ikanga bishobora gutuma habaho kurimbuka k'ubugingo. Satani wa mwanzi ruharwa yoga runono umuntu wese wica amategeko yera y'Imana. Wa wundi udashishikarira gushaka ubwugamo mu buhungiro bw'iteka azahinduka umuhigo w'umurimbuzi. Imbohe yasohokaga ikarenga urugabano rw'umudugudu w'ubuhungiro yahorwaga n'uhorera amaraso y'uwapfuye. Niko bimeze.
ntibihagije ko umunyabyaha yizera kubabarirwa ibyaha muri Kristo, akwiriye kubwo kwizera no kumvira kuba muri we. Aha ngaha uyu ni wari umushinga w'Imana wo gukiza umunyabyaha wakoze icyaha atacyitumye agacirira mu mudugudu w'ubuhungiro. Batubwiye ko imidugudu y'ubuhungiro yashushanyaga ubuhungiro muri Kristo. Uyu munsi Kristo atubereye natwe umudugudu w'ubuhungiro. Ariko kandi nk'uko uriya muntu yasabwaga kubahiriza ariya mategeko yose yo kugumamo, ni nako umuntu wageze muri Kristo natagumamo agasohoka mu mudugudu we w'ubuhungiro, nta kabuza azarimbuka. Nk'uko uriya muntu wabaga ari umudugudu w'ubuhungiro yarengaga ingabano z'uwo mudugudu, umuhozi yamuhitanaga kandi ntagibweho n'urubanza. Imana itwumvishe uyu mushinga wayo uburyo uhuye n'agakiza kacu no muri iyi minsi. Ijambo ry'Imana ritubwira ikintu gikomeye. Reka dusome Zaburi ya 62, reka duhere umurongo wa 6. Zaburi ya 62, umurongo wa 6. Twumve ijambo rishimangira aya magambo tumaze gusoma. Handitswe ngo, mutima wanjye turiza Imana yonyine, kuko ariyo ibyiringiro byanjye biturukaho. Niyo gitare cyanjye cyonyine n'agakiza kanjye, ni igihome kirekire kinkingira, sinzanyeganyezwa. Imana niyo irimo agakiza kanjye n'icyubahiro cyanjye, igitare cy'imbaraga zanjye n'ubuhungiro bwanjye biri mu Mana. Mw'abantu mwe, mujye muyiringira ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo, Imana niyo buhungiro bwacu. Reka dushime Imana yuko yatwemereye kutubera igihome n'ubuhungiro. Abaroma igice cya 8 naho hashimangira iki? Yuko Imana ari yo buhungiro bwacu. Ndetse ijambo ry'Imana ratubwiye ngo nibiri mu mitima yacu tubisuka imbere yayo, kuko Imana ari yo buhungiro bwacu. Abaroma igice cya 8 umurongo wawo wa mbere nawe aratubwira ngo, nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Imana idufashe cyane kugira ngo twiyunge nayo, tujye muri Kristo Yesu kandi tugumemo kugira ngo tubashe kurokoka urupfu rwa kabiri. Nicyo nabasabira nange byisabira mu izina rya Yesu. Amen. Data mwiza udukunda kandi utuye ahirengeho mu ijuru, ukatuzirikana ku manywa na nijoro, ushimirwe nanone yuko udufunguriye inzira yo kumenya uko twava mu cyaha tukajya mu butungane, uko twava kure yawe tukagirana ubwiyunge nawe kandi tukakira imbabazi zawe. Ubishimirwe kandi ubihererwe icyubahiro. Umwuka wawe wisa wandikishije iryo jambo rekaze atwigishe kandi atwagurire ingabano, kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'uburemere bw'icyo twakora kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Ibyo tugusaba tubisabiye abari hafi n'abari kure, tubisabiye abantu bose Imana yatanzeho igiciro cy'igitambo gikomeye cyatangiye mu musaraba w'i Karuvari. Utwumve kandi utwiteho mu izina rya Yesu. Amen. Yasizinebe y'umwami yase, yemeye kunyitangira ngo nyire. Nari mbuze ko na ruguru, imbabazi ze zirangoboka. Urukundo ruhebuje, ruhebuje, ruhebuje.